Nawe gusumba mukunzi wanjye, nawe gusumba rukundo rw'umutima, ntawagusumba yewe musore nkesha amahoro, ntawagusumba mu maso yanjye, urasusurutse muri byose, uri izuba ryanjye kandi uri umucyo wanjye w'ijoro ryose. Ntawagusumba mu rukundo rwawe rw'ukuri, umpa imbuto nkuzura ubutoni, wankuye mu mwijima mu ijoro rijigije, ucyura sine y'igitego, uhamya intego nisanga iwawe, wanyeretse ko ahari urukundo rutajya rubora. Ntawagusumba mu byo uvuga, ijwi ryawe ni nk'indirimbo, injyana mu isi itagira ibikomere, itagira umubabaro, itagira igicuku. Ntawagusumba mu kwihangana kwawe, mu maso yawe habamo ubumuntu, mbese nkubonamo isi yanjye yose, mpora ndeba gusa useka setu. Ntawagusumba yewe wanyuze umutima, buri munsi nshima Imana yakumpaye, uri umusore utari igifura, ahubwo uri ihumure, uri isezerano, ntawagusumba. Ntawagusumba mu rukundo rwawe rwa buri munsi, ntawagusumba no mu gihe cy'akaga, uri umusingi w'inzozi zanjye, uri umusizi w'amarangamutima yanjye. Ntawagusumba rwose mu byo wankoreye, uko unyumva, uko umpumuriza, mu ijwi ryawe rinsubizamo akabaraga, mu biganza byawe niho nibera ngatuza neza. Ntawagusumba ndabivuga ntaryarya, mu bagabo bose uri igitangaza, uri ishema ry'umutima wanjye, uri igisubizo nasengeye ukaza utangoye nka bamwe b'iki kiragano. Ntawagusumba ntawe rwose, ntawagusumba n'iyi si yahinduka, uri urwibutso rutazibagirana, uri urumuri rudatezuka. Mbona uri umusore w'inzozi zanyeretse, ntawagusumbya ubupfura, ni wowe simba iryandazwe, mutima wanjye ngaho simba, uwawe arahari tuza, ntawagusumba mukunzi wanjye.